So urabona hano iyi application tuyifungura urabonamo ahantu hambere haba handitse urabona ahantu hambere haba handitse multi track scenes, noneho neza ubone n'ahandi harabanditse keyboard, nazo ubone n'ahandi handitse drum kit pad, nazo ubone n'ahandi habanditse guitar cyangwa se gitari, ubona handitse bass, guitar bass, nazo ubone n'aho bandika machine drum, ahangaha drum machine. Sasa rero weho katuvuge for example urashaka gukora indirimbo, uzaza ujya hano handitse multi track scenes, sibyo? Uzaza ujye hano handitse multi track scenes. Sawa, reka tuze tujyaho, nitumara gukirikaho urabona njyewe izi ni indirimbo nagiye nkoreramo, harimo ahangaha iyitwa iyi si, hakazamo ino record idafite izina, hakazamo ndatuje, hakazamo ndatuje beat, hakazamo ndatuje, hakazamo idafite izina ino urugamba, ndetse na ntabwoba, ngira ngo urimo kubibona ahangaha. Sasa rero twebwe reka tuvuge ko tugiye gukora iki, tugiye gukora niyo song. Ubwo twebwe icyo turi buze kwibandaho cyane, turi buze kwibanda kuki, kuri aka gace ka niyo song. Urabona hari ahantu hano mu nguni handitseho ugira ute guteranya hano, noneho twebwe icyo turi buze gukora, tuzi kujya kuri niyo song, dukirikaho, nidukirikaho baratubaza izina turi buze guha iki, izina turi buze guha isong yacu, uraza wandikemo hano muri no baguhaye yo kwandikamo sorry, nuko noneho tuze twandikemo hano. Sasa ibirimo byose turabisiba, reka renda urugero twandikemo izina ry'iyo ndirimbo, tuyite sorry, cyangwa se reka dukoreshe izina ry'ikinyarwanda cyoroshye, tuyite humura song. Niturangiza twemeze, ibindi byo ntuzigwe nabyitaho cyane, dukore OK. Tukimara gukora OK, sasa ngira ngo urabona ahantu duhise twinjira, urabona ahangaha mu nguni, ahangaha hari ahantu handitse guteranyaho, urabona plus. Twebwe icyo turi buze gukora, tubuze ino plus tuyikandeho direct, gituma tukimara kuyikandaho bahise batwereka difference music tools turi buze gukoresha dukora indirimbo. First baratubwiye ngo keyboard, chord, nabwo n'ubwoko bwa keyboard, guitar, drum kit pad, hanya ni drum cyangwa se sembari, drum pad, none sembari, drum machine ni sembari zikoresha imashini, bass, guitar bass, rope, import mid no kwinjizamo beat, import de kwinjizamo audio ni to make a record. For example, reka dutangirire, reka tuze dutangirire kuri akenshi twikoreshereze iyi ngiyi drum machine, turaza dukirikaho. Tukimara gukirikaho haje ino tab, nimara kutwereka ino tab rero icyo twebwe tureka dukora, urabona ahangaha mu nguni
mu nguni aha harimo akantu ka play music. Twebwe n'ubundi first of all turi buze kuza twimportingemo ikibiti. Reka twumve uko nivuga. Sa urumva wumvishe uburyo ivuga, twageze volume. Tugiye gukora for example, tugiye gukora C7. Sawa sawa. Okay, reka noneho tuze hano kuri play, playing music yacu, twumve ukuntu biri buze kuba bimeze. Sasa reka dukirikeho.
hasa rero reka tuze hano tujye kuri drum machine turebe za biti twakoze, dukore load. Dore twahise humura ngiyi, turangiza tuze hano kuri record. Sawa, izere ryaciye. Sawa, dore ngiyi igikanda cyagahagije, tugiye kongeraho iki amajwi. For example, tubanze dushyiremo iki, dushyiremo for example base, gitari base ngiyi, twuhindure transpose saved. Noneho twongereho gitari solo iriho ngiyi, dushyire transport ngiyi.
twongereho keyboard. Dushake transpose ya nyayo.